dangu kwa yaramgeye uno mukinyi ngavuga bari ya nyine shaka kumona kabona ndi mubi none akajya mbira ngo ni nzakubona nkabona uri mubi nzaguhereza inoki n'umbona ni mwiza nzagwa biso aramamagara arambira ngo ni nzaje kungurira ibiraha urumva uko ndananze gura nawe rwose ngatite duhura zanyaga nukuzana biscuit yaziriyeho Yes, mwese murabizi ni kibazo nyine cya corona urumva ya icambere nuko nyine no gusenga imana bikava mu nzira tugatangira akazi kandi ndibaze ko bizagenda neza yego twizere ko mumeze neza twizere ko umunsi wanyu wagenze neza cyane ntabwo twirirwe duca hirya no ku ruhande tuba twatembereye tukajya hirya no yino kureba ibyamamare mukunda ubuzima babayemo mu rugo hirya no yino ku mihanda mu kazi kabo ka buri munsi ariko kandi nanone ari giye tugira gutya nubwo biba bigoye tukinjira mu rugo aho baba batuye bakaganiriza abakunzi babo bakababwira uko babayeho ndetse na byinshi bitandukanye mu kazi kabo bakora ka buri munsi kasi episode that's my name ninjiye mu rugo hari ubundi mu rugo umugore ni utanga ikazi kari umeze neza twaje mu rugo iwawe vite umeze neza niki kiri kugusetsa nago mbizi nago mbizi twabasuye merci beaucoup isa vite yani sawa kamwe umeze neza shameze neza na mahoro ashaje n'uyo mane bigufata umwanya unganutse iyo uri mu rugo kugira ngo utekereze ibintu byo kwambara oya nago binago nyene bifata umwanya munini kuba ni ibintu byanye ibintu byo kwambara ni iminota mikenya gusa ibintu nkubu imyenda ndiko kubonana uyu munsi watekereje kuri buze kuyambara uyu munsi cyangwa wabyutse uyihitiraho ituyambara oya ni nashatse kubera nabonye mujye nyene ndavuga kuno inambaye ntago nyene na kuno inambaye ntago byemeye ko mwamfata video ndavuga reka nitegure nambare neza gusa ko mwambaye umuhondo mwese se na madam umuhondo nyene ni ikintu nyene dukunda madam ni waguhitiye mu myenda iri buze ko wambaye niwe kabisa niwe kandi ni kubera iki wamuhitiyemo ko aza kuba yambaye gutya mu rugo uyu munsi lacoste n'ikabutura birimo amabara y'umuhondo byose kandi nawe wambaye umuhondo oya njye na by jazz ariko namuhitiyemo bisanzwe tukabyambare gusa hanyuma reka mbere y'uko wenda turi buze kureba kuri kariyeri ya Isa cyane ko ari nacyo cyatumye abantu bamumenya reka tubanze twigire mu rugo kari tubwire kuba umugore w'icyamamare bimera biti icyamamare oya ntago ari icyamamare ok reka mvuge ngo umusitari ntago ari n'umusitari ntago ubizi ok Isa mwahuye mute twahuye gute first time kugira ngo nyine mutangira gukundana kugeza ubaye umugore we mwahuye mute mane yanjye we twahuye ngiye kubona aranyandikiye hashira nk'amezi menshi kuko nigaga muri itanu tutarabonana hashize nk'amezi niba ari atandatu cyangwa ari gutyo tuza kubonana nyine urumva uyu muntu akwandikiye muravugana mukamenyana n'iki mukagira mugahura ngiye kwandikiye hehe yaramamagaraga kuri telefone yaramamagaraga kuri telefone noneho simwitabe kuko cyane atijyaga nimero z'umunani nyine nkaga kwitaba nyuma nyine nditaba arambwira ngo yitwa niyo yambwiye ngo yitwa Isa hanyuma ndamubwira nari ndi kureba filime ndamubwira ndi mu rusaku ntabwo ndi kukumva neza nyandikira kuri WhatsApp
anyandikira kuri WhatsApp arambwa ngo yitwa Wildcott. Ambwiye ko yitwa Wildcott ndamurya sini kuko umuntu anegeje umuntu yandikira yitwa Isa. None ubona Wildcott ni unyandikiye ndamwihorera. Hacamo igihe naranze kumusubiza ngase kutansubiza ni Isa. Turavugana gutyo n'iryaho. Isa izina Isa ryo rusanzwe urizi? Nako nari ndizi pe. Niki cyagukuriye se mu kivugano ukavuga ati eh ni wahise nari nanze gusubiza oya impamvu ikintu nuko ari umukobwa ampamagara mbwa ngo iyo nimero ihori guhamagara igushaka cyane ngo wanze kuyitaba ngo umushuti wanje mwitabe oh hama ndamwitaba nyine ndamubwo namugende kuri filme nago nakumva nyandikira kuri WhatsApp anyandikiye ambwira irindi zina ambwira indi zina ndamwihorera nyine urumva sinabumenye ndamureka aza kunyibwira ndamubwira nyine kaya tuvugana gahoro gahoro mwiyemera wonyine amezi atatu arashira ndarumve yonyine atandatu ayisa nimero wari wayikuye ise nimero yango uko yabikubwiye nyine ko ari mu sister nyine baziranye niwe yampaye nimero wari waramubonyeho mbere ya nari namubonye wari waramubonye kubera icyo gihe yari afite amafoto yiwe aravuga iza reka nkwe umubebe mwiza cyane uyu kandi aritonda cyane urumva acara mu marumva eh ni iki cyagukuruye kibona amafoto ya Karine cyagukuruye wakunze kurenza ibindi kibona amafoto ye icambere nabo icambere kwanza numvise kwanza ura mu baby mugenzi wiwe ambira ko uyu mukobwa agira urukundo cyo kintu cyambere cyatumye kabisa nakoresheje imbaraga cyane kubera ndamufatisha urumva ewan kabi ewan cyogiye kwi nkurica ni imbaraga cyane kabisa ewan kumufatisha byasabye ewan giye cyane kabisa nago ajya gushaka kubivamo amezi atandatu utereta uhamagara umuntu atagusubiza bla bla bwambere kabisa yigize wa danje ewan ndavuga uyu muntu kabisa ewan namaze kumukunda reka nkoresha imbaraga zanje zose nenda ndakomeza turavugana ugasanga ari bintu uvugane ariko ndakoresha nyine imbaraga gusa ewan paka ndabigeraho ntabwo wageragaho uryamye kuva ariko ndo mustari nkina mu maikipe akomeye nakinnye mu maikipe akomeye ariko ubundi ni gute uyu mukobwa ari kunanira uhamureka oya icyo kintu nago nagitekereje kuba icyo gihe nari kumwe na Nuzene n'umugenzi wanje twakinanaga itwa Vie Kure Emery nari mu bantu nyine bamfasha ati wewe nureke nukomeza urumva ewacha ewa ni hatari kabisa nese mbere nta wundi wari ufite mwakundanaga eh nari ndamufise mwapfuye ikiwe ah na subiza ibintu by'urukundo akantu gato niko mufana umuntu uko nguko niko mwahuye murakomeza mbere yuko wenda tuza kwita none tureba no kuri kariyeri yawe muhura bwa mbere amaso ku maso mwahuriye hehe byagenze bite reka mbere kuri Karine duhura rero agusa barandevu ngo muhure yarayitsabaga noneho kera naritinyaga byataje urumva ko anigaga muri interna na musitsi mfite akajya ambwira ngo duhure nkamubwira ngo oya tuzahura n'isukisha noneho arambwira yambwira ngo tubonane nkabyanga ariko nago nabyangaga kuko umva numvaga wenda ngo uko yarambwiye uno mukinyi ngavuga bariya nyine ushaka kubona akabona ndi mubi noneho akajya ambwira ngo ni nzakubona nkabona uri mubi nzaguhereza intoki n'umbono ni mwiza nzaguha biso noneho nyine yambwira ngo duhure si duhure hari umushuti wanjye witwa Sando arampamagara arambwira ngo ninze ajye kungurira ibiraha umva njyayo ngeze iwabo arambwira ngo dusohoke nyine tugende kurya ibiraha dusohotse moto iduparika impande none mbona nyine umuhungu avuye sinamumenye ahubwo nabonye umuntu uzi nsoma kwaza nsoma ariko mugiye kubura bwa mbere mita mbona niwe ubwo buranyica isuri ziranyica ahita nyine urumva we na Sando urumva ko bameze nk'aho bari babivuganye nyine ngo anshuke ngiyeyo kugira ngo mbone urumva kuko ndananze guhura nawe rwose ngo atite duhura zanyaga bari baratangiye kumukunda nawe cyane
urumva muri amezi nyine yarakomeje ari insista nyine niki bigeraho nyine ntangira kumukunda ariko nkagira ubwoba avuga nyine akinyise avuga api nubonye duhura zanyaga nari namutoye ukuntu nyine ndabonaga nari meze nabi rwose ubwo nyine turabonana murahuye imvurira nagwa tura nyine isa dusohokana ubwo ngutagenda kurya biranira niba ngunda ngo fanta gusa kandi ngirinda ngo gafanta kamwe ka orange kwirijirishije nyine n'igizi baya meza ntavuga ngo devati umukobwa imvurira gwa akuramo umupira warawo masigara nisengera umusore aba ratashye ubwo gito turamenya gucyo gito turahuye isa wemeye yuko imbe yikwica waravuga ati cyari iki cyose nzagikora subize jewe namaze kubona nyine icyo gihe navuye uyu mukobwa kabisa nari namaze kumukunda naremeye kuwambura umupira ndawumu okay reka noneho tugaruka gato cyane ubwo turi buze kugaruka ku gice cyo mu rugo tugiye kwinjira noneho kubijyanye na no kubana isa bigira imana numwe mu bakinnyi bakomeye dufite uyu munsi ukeneye ama equipe akomeye cyane nka Yanga equipe ya PFC equipe ya Rayon Sport equipe ama equipe menshi cyane y'ibigugu hano mu Rwanda we yanyuzemo reko twibutse gato cyane urugendo rwawe muri football okay kuri jewe icyambere kwanza no gukunda akazi akazi kawe kubera niyo diplome yanjye kandi niyo inyambika naronka icyo kujya imfashe ibintu byinshi cyane yego ya jewe navuga ko muri APR urabizi ko na equipe yanje nakunze cyane mu bihe byose wahereye he kumbere kugira ngo kugera muri equipe iri gukina muri uyu munsi muri Rayon Sport icyo kuri ubu ndi muri Rayon Sport wahereye he bwa mbere na mbere natangiye I Burundi equipe yitwa Rijaridike Rijaridike na hakinye imyaka ibiri chanza muri APR muri APR na kinyi imyaka 5 ba muri APR ngena muri Tanzania na amaze nka amazing umunani uko umunani chandaza ngena muri police nka amezi 3 ubundi muri Rayon Sport niye equipe wagiremo ibihe byiza iyo utekereje kwa kinye mu ma equipe atandukanye wiboka ko waryohewe nibihe byayo hambere ni muri nuze muri APR kandi APR ni yanyubakiye n'izina kubera nitwe isabigira imana kubera APR ya wakabiye witwa ndi utaza kubora kinye muri APR ngo ubone ubwene gihugu bwane ekipe ya kabiri navuga ko nitwaye neza yari ekipe y'u Burundi Rijaridike yego karingo ngwiki warumbye yitwa gofe tubwire ngo bayitwa gute mwe mikora tubwire abayitwa gute ahubwo navuye mu Burundi nitwa Walukuti urumva icyanza hano izina nyica isabigira imana icarira zamuka sasa kurusha Walukuti Nuhuye mukinnyi ukumbura muri ama equipe yose wanyuzemo ugakumbura ibihe mwagiranaga cyangwa se kombinezo yawe nawe Jewe navuga mvuye kure Emery Nayanike mukunzi okay hanyuma rero reka dusubire kwa Karine Kari umusore mwakunanaga mbere yuko uhura na Isa mujye mumuganiraho Njewe na Isa se kubera iki kwa kunyira byarangiye se tumukunda rwose nabwo mwikunda isa nawe ntabwo ajya kuganiriza ku bihe byahise mu rukundo yaranganiriza nyine kambwira kambeshya ko ari njye mukobwa akunda ngo yakunze cyane kubera injuga nyine hanyuma isa ubona ari iki Karine atandukaniwe n'abandi bakobwa bose mwahuye umukundira kurenza ibindi byose okay icya mbere Karine icyo namukundi geza n'ubu nuko
anyereka ko ankunda urumva icya kabiri n'umuntu navuga mu ibihe turimwo akunda kumbwira ati no musi gahunda ukeneye gukora imyitozo urumva umuntu akwibusa nyene gukora ukoreka akazi umenye ko aba agufitiye urukundo urumva kandi akaba ari kugufasha ibintu byinshi cyane urumva ikindi kandi nuko cha gatatu mfise aba shisiano ukuntu abakira neza cyane ya cyo ni kintu navuga cyatumye Karine mukunda cyane kari wowe ni iki cyagituma uyu munsi wumva urukundo ukunda isa rugenda rwiyongera kurusha uko byari bimeze cyane tumwe muhitamo kurenza abandi basore bose bahuye nabo kubera kuri mwiza wakagombye kuba ufite umurongo ugera hirya kuri ariko kuvuga ngo ndatwara isa ni iki cyatumye muhitamo kurenza abandi isa isa sasaba imbabazi sasaba imbabazi kubi urumva kindi nyine babigoye kubona umuntu wemera ikosa nyine agati bwambabarambabarambabara isa rero ibyo ngibyo niwe wa mbere niwe wa mbere isa imbabazi kubi ryo rati ikindi agira umutima mwiza kubera ko urumva nyine ngiye ari ngiye nshaka kumubwira uriya muntu tumufashe nyine ndabona akeneye ubufasha nicyo ari umuntu ushaka kubibwira ko gatoya n'iki ako isa nyine aravuga nta kibazo tumufashe urumva nyine is very kind man nireye kosa isa wenda ridakabije ariko akunda gukora kagakunda kukurakaza ariko yagusaba imbabazi kabita birangira akenshi na kenshi Ikosa cyangwa amakosa eh amakosa vuga nkata tujye ndamuhamagara ngo yisa ngo vuga nawe njye mvuga ngo karabe kuvuga icyo bintu birandakaze ikindi abyuka kare eh yisa nawe jama sache za nijoro tabyuka saa 10 kandi ushaka ko byuka ryari oya tabyuka gahita za muri sala gakina game kandi ushaka ko byuka ryari nyeme acaka ko atinda akagutinda kubyuka kwa nyine nde kubyuka aha ikindi kindi tinda akora akivugiye tinda akora kikandakaza niyo muhaye nk'ikintu akacyanga ngo nahaze kwa rya ibiryo bicyange ibiryo byinshi namwa Namari kintu nyine ndi nko kuryaho urumva wenda nge ngunda kurya ifiriti wakunda ubugari yaba ari nko kurya ubugari namu wakwifiriti akayanga ngo nahaze kandi akiri kurya eh birakurakaza isa kubera iki ukunda kumurakaza nabo munda kumurakaza kandi ngo byuka kare oya urazi impamvu jewe nawo nagiye amasaha cina nkuko yabivuze saa 10 z'ijoro byuka y'amasaha ni 6h zo mu gatondo eh ikiba urazi nuko umuntu yabyishizeho mu mutwe ko aya masaha umuntu yabyukiraga gukora kuvyuka kugenda imyitozo urumva kuba nabyuka gasize inzu ko bisi za kumfata saa 1 niyo mpamvu njuka kare kabisa nani se ko aba umugore n'umugabo ubundi imigabo n'imigambi y'urugo abenshi bayiganira mu gitondo mbere yuko babyuka mu masaha 12 saa 11 saa 12 mwe mu biganira ryari kuba wasimbutse oya erega je kuri ubu bitewe na kazi turi gukora na masaha nyine nka saa 5 saa 4 niyo masaha yiwe ababyuse na za tukicara nyine tugatera black ariko yandi masamba ndi busy ya mwari mwaba muri kumwe n'abandi bantu batandukanye mukaganira ibineza neza bikabarenga mugasomana mu ruhame ya byari bi Vous voyez, je crois. Hein? Non, je suis juste. Écoutez, tu dis que gagnant. Oui. Mouri Mouba, nous. Nous, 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 nadiego amubaza kuri je arayarabizi isa uheruka hari ryari byari bigenze bite ubwo muheruka kubikora muri mu ruhame nejo bundi ashire nk'imisi 3 hano ni hano hasome turewe wege ko musome turewe oya kwitama
Hanyuma uyu munsi ekipe y'igihugu abakinnyi batangiye imyitozo bari kumwe n'umutoza Mashami Vincent urumwe mu bakinnyi beza ariko urumwe mu bakinnyi abantu bahora bibaza kubera cyatagaragara muri ekipe y'igihugu cyabyaye umubyeyi wawe w'umumama kubera iki uyu munsi ubonye abandi bakinnyi bari mu myitozo ntabwo biguca intege zo kumva yuko mu byukuri nawe wakagombye kuba muri ekipe y'igihugu akabutarimo Urazi mwatwe nyine bakinye tuba dufise nyine amadiri menshi yo gusohoka hanze y'u Rwanda akenshi bakubaza na ekipe nationale bamaze kuyikinamo njo kintu bakubaza sasa rige nanje bambaza nkabwira wapi na nago ndakinye ekipe nationale numva biramba baje kabisa ariko nako nyine wabigenza urumva ahubwo icambe no gukora akazi kawe niyo gakora neza ubona ariko biterwa n'iki iyo urebye urumuhanga urumukinnyi mukuru urumukinnyi yonyuze mu maekipe yose rimwe na rimwe afunisa baba bakinnyi bya muri ekipe y'igihugu uri n'umukinnyi wakinnye hanze mu maekipe akomeye cyane buri ekipe nka Yanga ni ekipe ikomeye cyane mu karere no muri Afrika ubona biterwa n'iki okay je navuga ico gihe nakinaga i Burundi mu de 20 ans nationale y'u Burundi ico gihe nayo kina rakinye mu de 20 y'u Burundi mvariya za mu Rwanda icyo gihe mu Rwanda yari nakinye muri na yari match ya Mikali na Tanzania icyo gihe baramamagaye icyo gihe twari kumwe na bamigi bayira Aruna bayemeri bose bakudu icyo gihe twakinye Tanzania baramamagaye match narayikinye icyo gihe niyo match yanje nakinye bambwiye e Burundi bumera nkaho bavuze ko ndumukinyi wabo nakinye ekipe nationale urumva bara ati ekipe nationale nkuru ndababwira kuri Ferwafa baramamagara ati bamaze kinya nationale nkuru nabwira wapi nakinye nationale y'abana barambwira ndababwira ama match namaze gukinamwo ndababwira match nakinye nizi okay sawa icyo gihe kandi APR dufite match minister kabari baraza ara icyo gihe yaramamagaye arambwira Isa ntucike intege byaho turi kubyirukaho kubera ukinira ekipe nationale kuva icyo gihe ntabwo nasubiye kandi ariko nanuze cyane impamvu abarundi badekara icyo gihe nashaka gukina cyane bari bamamagaye mu rutonde rw'abakinnyi cyane yabereye hano mu Rwanda ntabwo ugitekereza nko kuba wakwisubira i Burundi ukajya kwikinira muri ekipe intamba mu rugamba kubera ko wenda utari kubona amahirwe yo gukina mu Mavubi baramamagaye ekipe nationale y'u Burundi baramamagaye nije nabyanze ndavuga ntabwo nshaka gukina nationale y'u Burundi kubera iki wabyanze nje nashaka gukina nationale y'u Rwanda okay kari ni iki ukunda ku mubiri wa Isi ngwishi ari byose eh era ku kibanza cyane mubiri isuye amas okay iyo mwana akunda amasi y'umuntu ari giye abakunda amasi kubera ari mato ari giye abayakunda kubera ari manini ari giye abayakunda kubera ko areba gake cyane nk'abashinwa wowe yakundira ikinyina amaso ye maso nyine ni manini ye akoza makoza akakureba ubona guteye imo nyine ugatumye isa we ni iki ukunda ku mubiri wa Karine ariko ni byinshi cyane ibyo nkunda reka mvuge ko icyo nkunda kanza nkunda izuru rya Karine iminwa ya Karine amaguru ya Karine oya nagima Anyo rero ugira gutya utegura ibirori byo kumwambika impeta umusaba ko yazakubera umugore urumva yarakiga no muri secondaire nimba mbyibuka neza kari ukimara kubona bagiye kukwambika impeta kandi utarangiza amashuri yisumbuye wabyakiriye gute mu byukuri eh ese nekereza nyine ukuntu mu rugo bari ubifate wabwaranyishe ariko imeta ninge wayikunda nahoraga mubwire ngo ntutanyambika impeta ninge wahoraga umushyuha aho buri mbese mu rugo bakubwiye iki
mu rugo nyine bahise bambwira ngo muri se ugiye kureka ishuri ndabeshya ngo ni promise ring nyine ko agiye kugenda arabyumva nyine usubiye ku ishuri se kuyarangi kurangiza amashuri wambaye impeta uri kwigana n'abandi bana bato byari bimeze bite urabona ku ishuri ukuntu abana baba bakora utuntu tw'utunyanga udufuti utuntu nk'utwo wowe wambaye impeta byari bimeze bite impeta impeta ntabwo nayambaraga pe sinakubeshya hashize iminsi mike nyine hashize iminsi mike ndayihararuka ariko nabyo noneho ku ishuri ntabwo nakunda kuvugana n'abanyeshuri cyane ishuri ntabwo nyine nabikundaga ariko nacaho nkabona barandebye ngo wa mukobwa w'ikanzu nyine bagashondana Isa iyo mwahuraga atambaye impeta kandi warayimwambise ntiwagira kuvuga bati baramuntwaye wapi icya mbere nuko nizeraga ko nkunda mpamvu ntabwo banarimfise ariko iriya kanzu buriye navugishije abantu cyane ku mbuga nkoranyambaga buriya wari weguze nk'amafaranga iriya kanzu rero ntabwo nukuri mbyibuka kuko iriya kanzu ubundi urumva iriya minsi nibwo nari urumva cyane nari narutse ngewe muri iriya minsi nibwo nari nyitangira kubyibuha nta mwenda n'umwe mfite nakambara mu myenda nari nsangamo noneho iriya proposal yabaye hari mu best friend wanjye twa Christelle ngomba gufetera anniversaire ngo nyine tujya gushaka ikanzu mve ngo namaze icyumweru cyose nshaka ikanzu nzenguruka nose narabuze ikanzu noneho byari kwa kane ninjira hariya Nyamirambo nyine mu Biryogo nyine njyayo ndavuga reka njyeyo byibuza ndebe ko nabona ikanzu mu mujyi wose narayibuze ndinjira nigera ikanzu ya mbere ndayituritse bayinyishyuza bana ngo ikanzu wigeze ukayituritse urayishyura ubwo nyine ndayishyura ndavuga noneho ndababwira oke nacyo nyine reka basi ibintu mbakoreye nyine mbaha makeya ndavuga basi reka nshaka ikanzu naguramo hano nakambara kugira ngo ndakarire nyine ndebamo indi kanzu mba ndayibonye noneho iriye nayo nayishegeye nyibonye kuko numvaga nyine ari anniversaire kandi nyine abo bandi bose best friend banjye bose bari barabonye amakanzu kandi usigaye nkumva ngo witurushye rwose ngo ufata nyine ufata iyo ngiyo tugende noneho barayifotora bamfotora inyuma ariko bamfotora ariko akunda umuntu aba yahagaze nabi nyine umeze nkaho yanyuye niba barayeretse Isa akavuga ngo ntabwo ari nziza kurumva bo bari babizi ko nyine azapropose noneho njyewe iyo kanzu mbere yuko nayambara nagiye kwa Isa nyine ndayambara ndamubwira ikanzu simeze ite ngo ni nziza ndayivara nyine ndayambara ndagenda nyine kuko numvaga nta banyamakuru bari buzi nari nishakiye umufotografi wanjye araza aradufotora ariko nyine umuntu ahantu baza nkabona bari kundeba n'abashuti banjye nyine yatumye nkabona bari kundeba nyuma nyine nza kubona umunyamakuru witwa Christophe ndavuga ni umunyamakuru nyine buriya byarangiye ari buya posti nusi umunyamakuru aje muri anniversaire natamutumye nanze no kumuha intebe ndamwibona nyine nibaza ibintu biri sinabitekerezaho cyane ariko bakimara kungira apfukamye Isa ahubwo ibyo gutekereza ngo ndiga nahise ntekereza ikanzu nanze noneho ndapfuye pe barambuze kandi natinyaga nyine ibintu by'abanyamakuru social media nicyo kintu nahise ntekereza tugatata babivuga wayibuze nk'amafaranga ahe nayibagiwe nyine nibyo nakubwiye wayibagiwe nakubwiye ibindi ko nago nago niba ni 20 20 ra birashoboka nimba atari 25 nahagataho Isa Karine nirihe jambo bwira atakubwiye ukumva urarikumbuye cyangwa ukumva kubera iki uyu munsi atambwiye kano kajambo akenshi buri gihe nyine akunda kumbwira ati sheri ndagukumbisha kukureba mu maso aho ntutse mba nagiye nyine nkamubwira ndaje nacyanza ati nanyishaka kukureba nari nkukumba wavuye nka murugo mu gitondo
ngasaza tagenda kubwira turiye ko ngukumbuye. Okay, hanyuma kare wowe na ayo magambo akunda kukubwira bwa kwira takubwiye ukumva nabwo byakiriye neza. Ehoya, nje nakije njye mbigera nago ndi romantique rwose. Ntabwo uri romantique. Nawe unyumvise seriye. Ya kunda kuvuga ibisukayire so ayo ngo wendo wangu ine nibyo. Icyo kuza kunda kuvuga ngo ndagukunda. Ako bimbira n'ubundi agiye nko kugenda abona namwanje kuti gukundereka. Na ni kiye kintu udakunda we uzi neza ko akunda kandi yanze kureka. Uzi. Nuko nyine ubu ngubu tubari badufunze nyine arakabari akunda nanga. Rosti sinzi nibo hazara mu bisopi. Ndahanga. Nanga nyine ngiye karaoke pe. Marumba namjyana ngo muri people tukarika ubyina ariko nanga akunda. Abashaka kujya mu bisopi nyine. Ise kubera iki ukunda igisopi we ashaka kwigera muri people club kujya kwibyenera. Urazi buri muntu wese afise icyo akunda, sibyo? Hari igihe yabinsaba atashaka kujya muri people. Je nago ndakunda. Okay, murajana nande ativye bagenzi banje akabambira. Okay, nambira sawa ugenda. Urumva kubera nje ahantu ushaka kugenda akunda kunyemerera nkagenda. Urumva sasa je nikundira Rosti ndayikunda nkicara ndikureba. Ya. Kalisa arafuha cyane. Ari ko arijijisha naga byerekana arijijisha. Eh. Arafuha nyine akarakara. Ukakeka ko ari ibindi ari nkindi kosa wakoze kandi ari andani njye bafushye nyine atajishwa neza just katarakara wamugira ikintu akanga kugusubiza se nyuma nyine naza gutekereza nkasanga wenda mfushye ako ntashaka kwereka ko nyine yafushye ushaka kwereka karu naga ushaka kwereka kugira ko gukunda cyane aba yijijije ubigira ese wawijijije oh ya na muntu yijisha mu runuze mu rukundo nibibaho usanze Karine ni ibintu tutabifuriza ariko guca inyuma isa ngugira amahane ariko buriya yego ya jengira amahane sinakubeshya kabisa. Okay, usanze Karine ariko guca inyuma rero hagati yo umugabo bari kumwe na Karine ninde wabanza gukubita aho ka wa mbere natangura kwanza gukubita umugabo kwanza. Kubera iki? Hanyuma Karine. Utamusanze wawe. Karine, ahantu hose twahurira gusa. Nakubita kwanza umugabo. Karine wo mu rugo naca ndamwikira mu. Wa ni rije jambo akigera mu rugo ukamenya ko yaguciye inyuma wahita umubaza. Kubera nago aranci inyuma nuko nabivuga urumva ariko nyene ari udukosa nyene nago umuntu adabura gukora ikosa ariko araza nyene we akoze ikosa canke araza akambwira ati na ukunuku nacwe na kanaka cyo kintu aza kumbwira kenshi kari wowe umufatanye n'umugore cyagenda bite yewe sinanjye nyine abanza nkavuga no umugore n'umugore. Nyanyuma nyuma. Hanyuma nyine sinakora iki. Navuga n'uwo mugore. Nyuma twagera mu rugo nk'uko yavuze nyine wanjye nk'ufite nawe namudihada. Ese watuza ugakubitwa? Urumva icyo gihe umuntu ari mu makosa nawe yigira umwana. Urumva. Nyine ndamureka agakubita kubera wa mutima mubi aba yafitiye akishima basi. Anyuma kari ukunda ye donc nta gukunda umupira mu buzima busanzwe isa iyo agiye kuri match uri wajye kureba match yakinnye nagiye rimwe ryonyine kuva mwamenyana iyo agiye muri match se akaza yatsinzwe abakubwira ngo iki ayiwe sinabivuze nyine azavuga ngo nari ngiye kugishyiramo ntabwo nyine kajya atsindwa ubanza azambira ko agiye kugishyiramo iyo wenda yakinnye ise uwo munsi Karine ari ku kibuga
byahinduye iki kuri motivation ico giye yari match ejo bundi ari nikina muri police to na iyo match ari ya APR police ico giye ari gi umuntu akina nyene ari gukina ari mu kibuga ugasanga nyene amaso nyine ukubise nyene mu bafana ugace ico giye ncenda mubona urumva ndavuga reka sasa cheri wanyu nubwo bwa mbere ajye kuri match reka sasa nkuru kuntu kose ndamwirike ku amagambo ibintu yumva mu bantu ko ari ibyo reka sasa ndabikore ni ahari sasa nawe abibone icyo giye kabisa ewan nari tanze ukuntu kose shoboye ariko icyo giye match apera dukubise igitego kimwe ntabwo byakubabaje gutsinirwa imbere ya Sherene nabwo bwa mbere aje ku kibuga narababaje ikintu cyambabaje cyane nuko nari ngiye gushyiramo igitego sinzi hano Prince yaravuye nchabona Prince umupira arawukuye mu nda Rozi. Nayo kwemera basi bagatutse ndari ku gitego cyanje. Akakibona. Bya bintu bya bire byo kuvuga ngo nangiye kugishyiramo style birabira kumenya. Anyuma rero turi kunyara tunagana ku musozo. Abantu bitegure umwuzukuru ryari, abandi bitegure umubebe ryari mutoya. Reka mere kuri Karine. Karine. Umubebe. Cyari muzabibona nyine cyangwa ndi babiri privacy kuri nti aba umva wabyara nk'abana bangahe babiri isa nawe yewe nabyara abana batatu batatu ubwo ninde uzumva icyemezo cy'undi arahari nyine rwasigaye babiri umwe arahari hasigaye babiri okay babiri bi wawe banje na batatu bisibyo kuri wewe ni batatu ziragima ndi yabwiye kazagera batandatu narabihinduye okay hanyuma isa uheruka ryari isa vesoma mavuka ibutare uheruka ryari icyo gihe nk'ikina muri APR ari giye nagiye namaze iminsi itatu ariko icyo giye nago nagiye save nagiye hano hafi ya nuze ya universite ibutare kubera ikizu utagiye kwivuka gusuhuza abantu nta muryango wundi uriyo urahari ariko icyo giye nuko navuze reka ngende kwanza kubera ndahagere kuba nago mazi kuba niyo bari kunwara babandi b'ibutare ari hafi ya universite bakanwa icyo gihe nabo kuba na bigisha mu universite nta mwanya bari bafise ariko bamwe bavuye save basanga ariya mu mujyi hanyuma mu bijyanye naho zindi kumva umuziki hano mwinshi aba mbona abana bari kwibyinira batambuka mu busanzwe uri gukunda iyi ndirimbo uyu munsi se je kintu navuga indirimbo nkunda cyane ni indirimbo yanuze ya Fizzo Umurundi yitwa ubusa ubusa ndirimbo ndayikunda cyane ariko ni indirimbo yanuze ya Bruce Melody Samoya ni indirimbo nkunda cyane Samoya ese ntibaragufata na rimwe batinze gutaha sha wapi kabisa imyaka amaze mu Rwanda imyaka itandatu ntabwo ndafungwa kabisa ntabwo urafu amakosa nkora bamfunga gute kandi n'amakosa nkora hanyuma hanze y'u Rwanda niwe muhanzi ukunda wowe Diamond. Ndamukunda cyane. Okay, kari wowe uri gukunda indirimbo? Mimi misses. Ndi gukunda One Man ya Kid na Adina. Na Maserati. Na okay. Ariko ara uyu munsi hari ubyutse reka mvuge isi. Ubyutse Karina kete kubwira ngo arumva ashaka yuko wogosha izo dread wabyemera ne navyemera urumva ko bavuze ndayo gite kandi ari we yambiye nshire nsubize dread nari nazikuyemo yambiye ati shiramo dread kubera iki kumubiri wawe tutabona no tatuwaje nk'ibindi byamamare nk'abandi bastar sha nago nzikunda sinakubeca kabisa nabo nabo kare ntago kunda tatuwaje nawe nkunda kuyibona ku wundi muntu wenda umuntu uburi hafi nka buri yishyizeho bya barisa ko narayitinya nawe nanye birababaza ni nyakubabara ngira ntago uramusaba ngo ayishyireho
ntabwo urabimusa kera kera nyine kera abashuti banje bancukaga ngo imuhunga gukunda kuyandikaho nkaza mwe se wazanyanditseho abatira da ngo ya ntabwo isigira ngo ntagukunda koko kuko niko twa tukinakunda namusabaga ibintu byinshi cyane rwose nanakundanaga nk'abana ukuntu n'utuntu twese turaguje nza tumusaba arambwira ngo wapi naga ibyo bigaragaza ko umuntu agukunda ni iki kintu gihenze wumva wigeze umusaba kuva mwamenyana gihenze namusabye cyangwa okay ntabwo naba narakimusabye ariko aba yarakimwe sisi nk'ukunegera indegera urugihe ngiye Kenya ga na Uganda no muri Tanzania wow bose yaranegeye murakoze impano ya make yaguhaye ariko ikagushimisha ni iyihe yaraguhaye impano ya make ni ukuzana biscuit yaziriyeho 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 nukuri akazara karaba kagejemo hagati ngo fata ngo nakuzanye none wanze gukarya niyo mba ngira ngo nake yizani kumbe hanyuma yise wowe Karine niye mpana iruka kuguha ubwo iruka kuguha impano niye mpana iruka kuguha kuri navuga kwanza kuri anniversaire ya anniversaire na ya 2019 ewan yanzanye kabisa inkweto nkunda cyane urumva yari se Valentin cyane ibyo yamaye inkweto kabisa nkunda cyane angurira na ewan na style nziza kabisa ndavuga kabisa merci cyane nikinda agiye ahantu aziko ngiye nkunda inyama agiye ahantu nagwa bura kunzanira inyama anyuma iyo yigiye kumusezera uvuye mu rugo umusezera ni rihe jambo jambo rya mbere wabwira umukunzi wawe ndagukunda sheri umusezera n'ikiganza nyine arige nyine usubize umusezera gute arabizi nawe akunda umusezera ariko abandi nkanjye ntabwo mbizi n'abandi uramwatana kabizi gusa bizu sheri ukacyo yikomeza ukagenda mu kazi arahari kwere oya hanyuma iyo uyitahutse noneho uzumubwe umubwira iki ijambo rya mbere itumubwira iki mubona ijambo ndaza kwa ndavuga ese Karine na uhari niyo jambo rya mbere kwanza na uhari bakambwira arahari cyangwa ntabwo ahari icyo gihe ahari nyine ndaza nkamubwira cyane nari nkukumbuye iyo usanze adahari se kandi utazi aho ndamuhamagara kuri telefone uti wagiye utambwiye uriya ati ndi hano hafi okay sawa okay Kari nibe biganiro ujye ukumbura iyo isa adahari ko mujya mugirana ibiganiro se ise subara ise biganaga ganiye nukuri njye uganira njye muganiriza kajya avuga ngo gusa ntabwo ajya ngatse rwose njye ugira amagambo isa ni ibihe biganiro akunda kukuganiriza nubwo udakunda kuganira kukumva bikukuryohera akenshi nyine akunda kunganiriza ni byinshi cyane ni ibintu nyine by'ubuzima byaduteza imbere icyo ni ikintu cya mbere akunda kumbwira kenshi cyane hanyuma rero ku banyarwanda ekipe y'igihugu iritegura umukino na Cape Verde nk'umukinnyi mukuru nk'umukinnyi ubona bagenzi be bakinana urabona iyi match cyane ko bari bamaze igihe badakora n'imyitozo kubera coronavirus biratanga ikihe cyizere ku banyarwanda ikintu cya mbere navuga navuga iyi myaka nk'ibiri ubu sigaye umuntu asigaye abona abakinnyi b'amavubi akavuga hano ekipe kudutsinda biragoye kubera ko dusigaye dufite abakinnyi benshi cyane bakina hanze y'u Rwanda ibyo kandi birafasha cyane ukabona na shampiyona bakina ni shampiyona ziri hejuru cyane urumva ikintu navuga ku imaci bazakina babigatwa bakinnyi ne bamaze igihe kinini badakura umukinnyi ni maci ushobora kuba ufite imyitozo ariko nta maci usubira hasi ikintu cya mbere ni byiza ukuntu batanga imyitozo hakiri kare bashake n'ama ekipe zo hanze bagakina nka maci ya mikari kubera basubire muri ya ritme
urumva kandi byafasha cyane kandi ndizeye cyane ko imaji kuno Cameroon yadutsinze nyene kandi ifite abakinyi bakomeye ariko muri football bibaho ariko ndibaze ku imaji bazakina Victoire Mavubi tukeneye kuyabona kabisa. Okay. Ekipe yawe ya Rayon Sports ntagiri mu bihe byiza yaba mu buryo bw'amafaranga cyangwa se mu buryo bw'amikoro amadeni menshi mu bantu ntabwo bijya biguca intege cyangwa se uryamye ntabwo bikubera umutwaro mu bijyanye no gutekereza kuri kariyeri yawe hejo hazaza. Ikintu cya mbere navuga ibibazo Rayon Sports yahuye navyo ni iki gihe cya corona nago ari Rayon Sports gusa. Ari ama ekipe menshi ari mu bibazo. Urumva ariko nugusenga imana inuze bya corona bive mu nzira ubushaka umuntu agatangira akazi kandi bizagenda neza cyane kubera je nago byankinege ati kubera je nabonye jinda da kubera ibibazo Rayon Sports ifise mwese murabizi ni kibazo nyine cya corona urumva ya icambere nuko nyine nugusenga imana bikava mu nzira tugatangira akazi kandi ndibaze ko bizagenda neza yego kari ujya utekereza kuri ekipe y'umugabo wawe iyo utekereye yumvise bavuga ati ekipe y'umugabo wawe ntabwo iri mu bihe byiza by'amafaranga kandi abagore batinya ubukene ntabwo ujya utekereza ati akazi karavuze ku mugabo wanjye ngengera ubwoba nkubwega kumuneho ako ngiyewe nyina nyatabahembwa afite equipe nari kuba dafite equipe byo bimangayikisha wendi adafite nka equipe yo ngira ubwoba ako ifite nyatabahembwa ariko ifite time nyine okay reka rero tugane ku musozo isa urifu isa w'uyu munsi wa 2020 kuba kunze bawe kuba kunze umupira w'amaguru hano mu Rwanda bayikizere urifuza kwibonaye mu mwaka umwe cyangwa mu myaka iri imbere ese ekipe wari ufite mu nzozi za ukiri umwana wayigezemo cyangwa n'ubarende ekipe ukirota kuzakinamo ikintu gye navuga cya mbere umukinyi mwiza no gukina ama match nuko ubonagiye muri Rayon Sports no gukora cyane ibyo abafana bakwitezeho ukabirika kushoboye kandi nzabigiraho kubera niko kazi kanje urumva nikindi navuga ibindi tunukurekera imana guza ese uri umukristo oya uri umusilamu ahubwo Karine niwe umukristo ntabwo mujya munyuzamo se mukaba umwe akajya mu bayisilamu gusengera umunsi umwe undi akajya mu bakristo ntabwo muragenda na rimwe bado kari ntago uje utekereza guhinduka aba wajya kuba umuislamu azaba umukristo wasumbi ugezeho mbavuga Allah yavugaga ngo imana ayafukuze nyine iko nago uri kuvuga ngabyo ni by'abasilamu ngo inshallah nyine numva ko ni umukristo oya isa na bumva se uzagira ugahindura cyangwa ya icambere kwanza nakubwira ni urukundo by'idini biza mu nyuma yego okay reka tugane ku musozo bwira ijambo uzi Karina kunda umusezera ijambo akunda ndiba ijambo akunda nuko nyine umuntu ahubiye ko sherinda gukunda kari umusezera nawe bye Ese arabikunze ko nanguseze hanyuma ise wakoze cyane namwe murakoze kandi mwakoze kutwakira mu rugo yagoga mburiya tuzongera tugaruke ubutaha karibu kabisa inshallah okay hanyuma rero reka tubashimire cyane mwese twa turi kumwe muri iki kiganiro dushimire Isa ndetse na madame we Karine ubwo bivuze yuko kubakunze be abazumva kino kiganiro ndetse n'abazaba bari kukireba muduhereze ibitekerezo ari nako mukomeza gushyigikira Isa na ekipe yo Rayon Sports kugira ngo mu byukuri shampiyona itaha bazabashe kwitwara neza cyane Yoredino Cassie episode that's my name.